Perezida wa Ruda umusaza ukuriwe imyaka 250 mu bwonko ari kurebeye inyuma akaba afite 48. Murakoze cyane kubyakira neza kubw'iyo ngiye. Nje barafinda Sekikubo Fred mwarimu mpuzamahanga nze kwigisha abategetsi. Bategetsi ba Afrika, bategetsi b'Abanyafrika, Nyafrika, nimusigeho, nimushire agapira hasi, bose bakozeho imitwe y'amana. Icyambe, Abanyafrika, twiyubake, twiyubaha, kubake umugabane wacu twese kubw'iterambere rya bose muri demokarasi yihuse. Icyakabiri, Afrika, tuyirinde ibibi nk'intambara, inzara, ubukene bwo mu mutwe. Nituburwanya ubwo mufuka buzahunga. Murakoze kubwiyonje. Afrika irakungahaye ariko niyo ikennye cyane, kubera iki? Ikungahaye muri byose nta kibuze, ariko ni mu mutwe, mu mitwe. Perezida wa Ruda mu Rwanda hose, perezida wa Ruda barafinda se Abanyafrika cyangwa Abafrika, twige tuminuze, twese bitugirire umumaro n'Imana izabidushime. Icyagata, abantu mwese dutunganirwe muri Afrika, ariko tutatoteza bagenzi bacu, tutanyaga bagenzi bacu, dutunga ubutunzi budakungurira Abanyafrika, ahubwo buzakungurire abajya kubusahura babutwara hanze ya Afrika batabifitiye uburenganzira bw'Abanyafrika. Icya gatandatu cyangwa icya karindwi, ariko katubanze icya gatandatu, Abanyafrika ubutaka turabufite. Abafrika dufite ubutaka, ikirere, amazi, izuba, imbeho, amanywa, amajoro n'ubutare bwinshi. Ubwo ni ugushaka kuvuga amabuye y'agaciro atandukanye. Ariko kuki Afrika n'Abanyafrika aribo batabukoresha ngo bubakungahaze, bukakungahaza abakure ba mukerarugendo, bakabutwarira ubusa, bakora ibintu mu nganda zabo bakabigarura, bakabitugurisha, babiduhenda batanaduhendahenda ngo bibuke ko banabikuye iwacu. Banyafrika, ndaje Perezida wa Ruda, twibyarize umusaruro imitungo kamere Imana yaduhaye. Ingingo ya karindwi nk'uko nari nayivuzeho haruguru nigezweho, amabanki muri Afrika gusa, ntihazagire ujya kubitsa amafaranga mu mabanki yo mu mahanga ari umuyobozi wa Afrika keretse umutegetsi. Ibyo byose bizagarurwa, barabashuka bajya kubabwira ngo muze mubike iwabo, yo upfuye babitwarira ubusa. Aba banki ya Afrika azatezwe imbere, noneho tubike, tubika, tuzigama kare, tuzigamira abana bacu, kandi tuzigama kare, tuzigamira iwacu gusa, apana mu mahanga. Iyi niyo demokarasi yihuse. Iyo tuvuze demokarasi yihuse ishingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200, kubw'impamvu nyinshi nziza 200 ku rwego rw'u Rwanda, n'impamvu zindi nziza nyinshi 200 ku rwego rwa Afrika. Afrika ikwiriye gutera imbere kandi vuba na bwangu. Mwese Banyafrika, muve mu byo murimo, duteze imbere Afrika yacu. Kuteza imbere Afrika tuzaba twiteje imbere twabanyafrika ubwacu, bose bazaza batwigireho muri Afrika isi yose. Nituteze imbere ubwacu tuzaba kabarore keza. Murakoze cyane kubw'izo ngingo zose nsobanuye haruguru, mu ntezemo amatwi nicyo kiguzi n'umwanya kiguzi cya kabiri. Mwafashe mutega Perezida wa Ruda mu Rwanda hose amatwi yanyu, noneho mbarizwa kuri 250, ariko ubanze gushyiraho agasaraba, 78 3 4 28 6 2 2 Kigali, Rwanda, Perezida wa Ruda, hafi y'ikigo cya Gikomando niho mbarizwa. Hirya yaho gato ni ikibuga mpuzamahanga cy'indege cy'i Kanombe mu Rwanda hano. Murakoze kubw'ibyo byose. Ndabashimiye, Imana ibarinde uwabakoraho anyerera atakare muri Bolidiri. Banyarwanda mwikomereze, Banyafrika mwikomereze, dutere imbere, duteze imbere Afrika, dukungahare kuko dukungahaye kuri byose, dufite amazi n'umuriro,
ntacyo tubuze byose nabisobanuye rugo turakungahaye murakoze mwese muzakungahare n'abana banyu abuzukuru abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure barafinda sechukubo Fred.